Ishuri mama. Allah Akbar. Ya Allah. Oya na nusure. Oya. Sinanjye wayikunze se? Sinanjye wayikunze. Niba wayikunze humura nzayiguha. Akabushuri mama. Allah Akbar. Ya Allah. Bite bite Islam. Islam. Reka musigara. Islam. Mezani yahuza yawe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya Allah. Ese wesiga kuti. Kumatiro. Genge we. Wa muntu ntabwo aza kukureba da. Ntabwo tuzamukumbura. Ntabwo namukumbura. Ya ba. Ni Bwenge. Harya Bwenge izina ry'abasilamu witwa ngo? Shakila. Ya Allah, Shakila. Assalamu alaikum. Papa Bwenge Haduyi akaba ari ku cyo kurya. Reba nk'umuntu w'umuyisilamu uri kurya zino saha. Ese ni ifutari. Azundi ari umusilamu ubaho udasilamu. None se tuvuge ko uno munsi wawishe? Ni ntabwo umusilamu. Reba abandi bayisilamu bose nta n'umwe wigeze uryana. None arafifita. Ntabwo nabyumva mbese. Ngewe nabonye amavuta ahangaha ngira ngo ni nkube mungaburiye ibishyimbo. Mpyisi ntabwo ari umusilamu. Ya habi wakabije kweli cyakora. Ahantu ni byinshi. Ku mupaka barya byana by'abantu. Boneka kuri weekend. Ese ndabihanagura ubundi bite byakutize make up ubundi byo biba bikureba. Ako kade. Aracyacye ku mwana wanjye. Utwana ntabwo badusiga make up. Kwa mubeshi natazagukumbura. Umwana urashaka kuvugira ikirara kimwe. Yewe gase. Ryari umwisilamu anywa amazi. Kuri kwimana ese amazi tunayoga no kubirenge n'iki n'iki tugiye gusana. Ndi kubona uri kuyanywa kandi turi mu gisibo. Murawushyirayo. Ibyo bintu biremewe. Ese si bwije saa 12 ntizageze. Uvugishije ukuri. Ukuri pe. Ibyo ubeshya ni ukuri. Kubeshya nk'isiti. Ukuri nibyo. Assalamu alaikum tulaila shata ilaina. Salamu alaikum kamazi. Ilaina shanahina hauna hula khatak. Wallahi waqbal wallahi waqbal wallahi. Wan kabido foto. Mwana uzi ko mubeshya kuri man. Ero tugipi. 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 Gabi. Abasilamu ariko. Ya Allah. Nta muisilamu udafunga. Wakafiruna hapa. Ya Allah. Wakafiruna hapa baiko tayari. Uko tayari. Action. Ajyana nari mbizi ko ari hejuru yawe. Action. Wari ku musikiti wa Turisi. Uretse gato inyuma, uretse inyuma. Simwaba inyuma. Action. Wari ku musikiti, wari ku musidramu ki wa salamu alaikum. Mbwira nawe wowe ni iyo ushyira hariya n'undi niwe kwavuga cyane nawe. Action. Wanasilamu gisubizo. Uretse gato inyuma muri kuvuga. Umva se mana abantu b'inyuma niyo mpamvu mwe muceceke irakuruye ball man bya dani. Kagiye. Action. Wanasilamu. Asemani. Uri kuvugamo. Kuri kuvuga turwa irakura bya daje mwe mugiye gutuma twitiriza. Ubwa nkatiye. Ari umugore Imana izakubabarira. Mukafiruna kazisengo biti. Mukafiruna. Mukafiruna reka nta. Ntawuzi. Ntawuzi. Umva tawuzira mu bitegure. Yenyine sebiri koko. Mbese kunjya kwicara se bicaye nyine nk'abantu b'abasilamu. Ntabwo abagore bicara ukwabo, abagabo ukwabo. Ureba ukuntu kangana. Mani wababwiye ko ibintu bivaho. Ase ugiye twe turashaka bya comedy ariko abagore bicara ukwabo. Siko bimeze si biteguye umuceri. Ntari iri kurya nta kibazo. Urahari ntawaruye mani agomba guhumana. Ntari. Kuva amutegereje umuceri. Mugiye kuganira. Shamani mureke imikino yego ngujangwere mu masaha ya gazi kuri mani dukore yenda barekane tahe ako aracyari kabisa cyenda nugera ku kazi umvugishe dawe usanga nugera ku kazi umvugishe dawe usanga aya akazi Gabi tangira amazi. Umaze. Action. Akuba waretse tugashutinga wangu. Ntabwo nabishobora. Basi wagiye mu nda. Ndananyugufasha. Deception nta muntu wasize. Shaka ukamenya nta nubwo ari nakure. Ni hafi. Abo nasanze nibo nsanganye ubujangwe. Ubujoziyane. Twararegeje. Ni kabukeza. Ubujoziyane kabisa. Nanjye wayikunze. Mani twagiye tuvumba. Mwiseka. Muganira ubu. Uri mageragere ko mbona urakaye nka Sankara uri mageragere. Action. Wireba muri kamera bwenge. Bwenge wireba muri kamera. Ugiye kuvuga ahubwo uhita umureba. Bwenge cyangwa popogore. Action. Idi Mubaraka. Uvuze ngo? Action. Oya, jariya. Jariya dukukina. Ingero. Action. Rega idaku ni cyagihe umuntu aba yafunze. Bya byo rero umuntu ariye babyita itaku. Sibyo? Nibyo bita idaku. Sa nk'uzamura ku Twongere action. Byaba byiza action. Okay, byaba byiza tuganiriye tuziranye. Njye banyitwa Asma. Banyitwa. Nuza nabi. Nari. Bakitwa ariko nubundi. Witwa ngo arakomeza kuduhana. Ikosora izindi zabanje action. Byaba byiza tuganiriye tuziranye. Njye banyita Asma. Njye banyita Namdan. Muhajiri. Areje. Vuga Nadia mugire dore amasaha yagiye man. Yitwa Hawa. Uvuze ko yitwa Muhajiri. Bavuga ko yitwa Hawa. Adri. Mureke guhimba amazina. Murashaka naga abahinde ari abasilamu bose. Izo ni filime uri kuvuga zo. Uwo mukanyira bako yitwa Sharukan. Zainab. Cyangwa Yisha. Undi wabuze izina uvuga. Nadia, Hawa. Kudu. Aha. Noneho tugiye gukosora ibyabaye. Baberetse. Karajya mu nzu. Vuga Shadia biroroshye. Baze ko ari iki kirenge cyawe. Shadia. Ngaho noneho Salamu alaikum. Twese- Nanjye banyita Shadia. nturebe kamera rega mu action. Uvuge Shadia. Babarira tudahuza amazina. Ni biga wari uri kunshuka. Vuga nyine action. Oya Ziyada bamutumye. Kagire nyine action. Seka maze nshaka izina. Ntabwo uri buribone turashiduka bukeye. Mu kanya burababwije dore izuba ryagiye. Cyangwa Sumaya. Cyamwajyuma. Cya Biba. Vuga Hadija. Cyangwa Habiba. Jasmine. Vuga ko yitwa Jasmine mani tugire vuba. Cyangwa Habiba. Nura. Cyangwa Ashura. Uzi ko tu Hajya wari uvuze iri wowe mwabibwira ihe? Jasmine. Hadija. Oya. Action. Turi guseka iki? Mbese Juma biransekeje bya. Ase wakihanganye kore twasoza uzi ko bitari burangire. Action. Avuge narebe. Jasmine baby. Action. Nitwa Jasmine. Turatakeka ibintu bye. Turagerageza We muri kuzana ibintu by'ibikene. Bivuge nyine nanjye nitwa Jasmine. Mwabaza munsaba nturuka mu ntara. Nanjye ni uretse Ngenge kuvuga. Ongera ibibabwire bashwanyukire. Mumurebe nyine ugiye kuvuga action. Okay, murakoze nange izina ryanjye banyita Iradukunda Theoneste. Washyize hejuru cyane gabanya. Aho. Murebe nawe urimo. Jackson nawe urimo. Action. Umusilamu adasilamu yabaho. Wari guhita umusubiza wowe mwicaranye. Action. Umusilamu adasilamu yabaho. Baba ari umukafiri. Theo afite wuzu. Wari guhita umusubiza. Ntaye rwose. Reka ntayo yaba ntayo. Ntayo rwose cyangwa nanjye binyobeye. Nanjye binyobeye. Ntayo. Ese niba atari byo nari ngiye kuvuga. Ngaho tugire tudatinda mu action. Twagiye buretse gato. Action. Ugasa Theo afite wuzu. Ntayo. Ndumva icyapa kinini. Ndabugira fast. Umubanze mutandi. Mutandi bisanzwe. Mujitandia. Gabigira mani tukomeze Nyine mani. wabaye uretse ko ibyo tugira n'ubundi dusoje. Action. Ese we pira ugeze hera? Ese we pira ugeze umuceri turawurya? Ibyo bintu ni ibintu birenze. Action. Vugisha ijwi rinini. Bikore bivuga urekura Twibagirwa yuko. Action. We twakomeje kuvuga ariko tiparo biranjabutse. Bitapaguye. Ongera nari. Bitapaguye. Action. Ariko twakomeje kuganira ipira wigeze. Ariko tubone ndabona nafite nawe usuna. Genda gira irukanka. Jya mu kazi. Irukanka. Muri resebusiyo babuze Reception. Muswe nawe munahara mwa bantu. Breakfast. Tagiye wita breakfast. Kamonyi ntago ari. Kamonyi so razi. Ariko to ndabona nafite na suna. Wowe ugiye kuvuga nyine. Action. Ariko to ndabona nafite na suna. Ongera rimwe. Ariko Theo ndabona ufite. Oya nuko bavugiyemo nyuma. Action. Ariko Theo ndabona ufite na suna. Action. Sunange wayikunze se? Sunange wayikunze. Niba wayikunze humura nzayiguha. None te watoye shahadu? Ni wowe nyine. Nkora iki se? Nyine ujya kumubwira none se Theo watoye shahadu? Nawe tusubiza mani dore uri hafi ye, reka bafate mwese. Sa nku action. None se Theo watoye shahadu? Naritoye rwose. Dore nguyu nyine, uyu niwe nuza. Wiseka wowe uri kubyica, wowe uri guseka kandi ubwo mwarakaye neza rwose, rakara nyine nko kwishaza. Umuntu uri gusohoka aho ntiyongere. Sa nk'ukubita inshuro ebyiri za nyazo umureba nyine. Reba muri kamera. Mwese murebe muri kamera, action. Nta wundi ni icyamamare cy'Imana mukozi. Nese turiruka nawe se nk'ujyamo hano. Yewe muriruka buhoro buhoro ntabwo mugiye kwiruka nk'umuntu. Mwebwe amajwi yanyu niyo akenewe cyane nyine uburyo mubivugamo. Iyo mutakiruka nimwiruka nyine bihambaye mukwiruka. Mukafite Oneste yaratuririye umuceri. Oneste sha mu mufu. Aha. Action.